Neza, nitwa Benihirwe Letitia, ndi umwe mu bagize iri tsinda ari ryo Groupe Umucyo, kubasangiza ubutumwa bwiza twifashishije YouTube. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Haleluya. Amen. Amena. Amen. Haleluya. Amen. Ubwo rero tugiye gutangira dusenga Imana. Honorine itanga ishaka niwe ugiye gusengera umuvugabutumwa wateguwe kuri uyu munsi. Imana imuhe umugisha. Imana yacu, Imana ishobora byose, ufite imbaraga, ufite ubutware, ufite ubushobozi, ni uhimbazwe. Uyu mwanya tugiye kumva ijambo ryawe rero Uwiteka Imana Nyiringabo. Ngwino udufashe, ngwino udushoboze, ngwino uduhe kuryumva no kuryumva Uwiteka Imana Nyiringabo. Twe turi aha turyumve, n'abari hirya mu mpande enye z'igihugu bose baryumve kandi ribagirire umumaro. Imana rero turatuje ntutuze, turacecetse ntuceceke, ibyo ubona bidukwiriye uduhaye n'abera bose ku bwawe Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uyu munsi tugiye gukomezanya dukomeza ibiremwa Imana yaremye ku isi yose. Amina. Amen. Imana ihimbazwe cyane. Ubu rero tugiye gusoma ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'Imigani, igice ni icya 3. Yuzura Umwuka Wera narasomera ijambo. Nababwiye ko tugiye gusoma ijambo ry'Imana ngiye kubasangiza riboneka mu gitabo cy'Imigani, igice ni icya 3 umurongo wa 26. Amina. Amen. Ariko tutari twinjira muri iryo jambo, hari ikorasi bajya bavuga ngo uwegereye aragabana. Amina. Amen. Uwegereye we, Uwegereye aragabana. Uyu munsi uwegereye we, Uwegereye aragabana. Yo uwegereye we, Uwegereye aragabana. Haleluya. Amen. Abari resime kuko n'iminota bari mikeya, ariko reka dusome iryo jambo ry'Imana mu izina rya Yesu. Igice cya 3 umurongo wa 26 haravuga ngo kuko Uwiteka azakubera ibyiringiro kandi azarinda ikirenge cyawe gufatwa. Imana itugirire neza. Amen. Haleluya. Amen. Kuko Uwiteka azakubera ibyiringiro kandi azarinda ikirenge cyawe gufatwa. Amina. Amen. Vuga ngo Uwiteka azarinda ikirenge cyawe gufatwa n'ababisha. Amina. Amen. Uwiteka azarinda ikirenge cyawe. Uwiteka azarinda ibyo utunze. Uwiteka azarinda abana bawe. Uwiteka azarinda ubucuruzi. Amina. Amen. Imana itugirire neza. Iryo ni ryo jambo nari mfite kuri uyu munsi, nahatwaga n'Umwuka Wera kugira ngo ndibasangize ibirenze ibyo. Uwiteka duhana umugisha. Reka dusenga Imana. Urakoze Mana Data, utubwiye ijambo ryiza iryururutse umutima rwose, yuko uzarinda ikirenge cyacu gufatwa, uzarinda intambwe zacu gutsikira. Nuhimbazwe, uri umukozi w'umuhanga. Reka abumvishira ijambo rigire aho ribakura n'aho ribageza. Urakoze, dusenze gutyo twizeye izina ryawe Yesu Kristo. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Dusoza rero reka dutange icyacumi ku Mana, tuyihimbaza tunayiramya. Imana itugirire neza. Ni karibu n'uyobowe n'Umwuka Wera. Iyo mbonye imirimo y'intoki zawe Mana ndatangara. Iyo mbonye, haleluya, imirimo y'intoki zawe Mana ndatangara. Iyo mbonye imirimo y'intoki zawe Mana ndatangara. Iyo mbonye imirimo y'intoki zawe Mana ndatangara. Iyo mbonye imirimo y'intoki Aleluya. Ubwo rero mukomeze kugira ibihe byiza, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Amen.